Jesus!
murumva maze gukura ibere ryako ushaka gusara ah bakwanga bo bumwe ubu bitera kono nach gadi we gadi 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 abana bisi gihe nabo kavuno muhe kibura buryo gadi abana bo karame pa igiye na woroje waruri muri zanira intebe aba bashyitsi uyu mushyitsi yicara n'uyu muntu mushyitsi wawe nawe muzaniye intebe ariko wabaye nuko sha ngo amakuru yawe ngaho dore agatebe sicara ubu waturutse hehe nari nterutse mu kagari ka bitodwe hiryo hakurya iyo hirya yazamuye kigali niho twari tuvuye none nari mvuye akavura karagwa karagwa n'ibishyimbo biri kuzamuka uko se mukora uyu nguyu mu ako se ubakakanye urangije ishuri utarana ruhuka aho guhumeke uyisitekereje ibintu byo gushaka ngo murumva washyushye wagombanye ubushyuhe bwa ntacyo ibyo ni uburenganzira bwawe niko se umusore uyu mukobwa umaze igihe kigari kimukunda imyaka itatu yose ukaba wari warakuze nyamuneka iyo nyoka aba ahangahanga rero ibintu bibaye hano ukora akahe kazi sera ubu muri muri ba bantu birirwa bajya baza hano gutora imyanda hano bapakira mu kimodoka ubwo ukumva umukobwa wanjye amushakira gihwehwe nkawe niko sha ubundi wize amasura nga atanu abanza ariko noneho ibyo mboneye hano ariko devu ibintu mbonye muri iki gitondo ubwo ukumva ndi bugushyingire umukobwa wanjye wirirwa wikoreye ishyingiro urukundo rugoroshya kumusaza harya babahemba ngahe buriya kuko ni ibihumbi mirongo itatu kongera nyuma gityagamo ntabwo ujye wibura nka mirongo ibihumbi mirongo itatu ubwo urumva bizatunga umukobwa wanjye cyangwa ushaka kujya kunyicishiriza umukobwa inzara shaka nta kintu yaba rwose nta mugabo rwose ubwanjye n'abagize tubanaga nibwo ubu se wowe ibihumbi mirongo itatu urabirya bikaguha ndahaga rwose n'abagize tubana nabahahiraga rwose ariko se mukobwa tumugishije umuhungu urabona azagutunga ese ubundi urirukanswa n'iki wategereje ko uzabona abasore beza bafite amafaranga ukareka kudusebya koko urabona uyu muntu uyu muntu koko urabona uyu muntu byava se n'ubundi umusore wamutse koko uretse ko bavuga ngo ibikundanye birajyana nk'uko abyaranye uyu muhungu wamukunze umufite umuntu ntiyize agize kuba ahembwa ubufaranga bw'ubusa ugira inzu ushaka shambure ngo wasanga nta n'icyumba ufite icyumba cye harimo yarinda imwe ya bitatu yakoze se sheri kuko bizi umuntu w'imiryango ikomeye ubu koko ntushaka ko dufite umuryango koko ubu nibaza tuzajya kwicaza abashyitsi muri shambure itabamo n'intebe urumva ibyo bintu bizaba uyu nyine aho ngaho niko bavuga ngo urukundo ngo haba ushatse rurahajya urumva ibyo bintu bizajyamo koko nzahimuka ariko umuntu wakuroze ni umuntu wandogeye umukobwa n'inde mwakabyara niko umuntu wakuroze n'inde kugeza aho upfuye ako kanya ugakoma mu bwoko none se ku myaka makumyabiri ufite ugifite imyaka itanu imbere yo kubanza kwiyitaho ukabanza ukitekerezaho ugakura no mu mutwe ukamenya no guhitamo urabona uyu muntu azakumarira iki koko
Nabo bwe ntacyo yimariye rewe umuntu uza kwa sebuke yambaye ikweto yambaye gute urabona ibintu bizavamo bose Nabo naje ndagaza ari ko nabo nari nateguye ko duhura umusaza Ancho Kongo kampanyes Tuzabera aho gufashanya no kuri hazaza Umva Kandi bamagara umusaza wawe mu gihe cyo tubona Oya muherekeza agende agende agenda mbire mu rugo